Mwana yanjye, noneho uyu munsi ibyo kurya ndabikura hera? Inaturutse mu rugo injya ntahashye, njyama mu nzu ntishyuye, none buno nyiribyondo agiye ku nzira, nta mafaranga. Ubwo ndabigenza ute koko? Ariko reka nshake kumva mpimba umutwe mbeho pe, kaze nkwereke. Reka nigire ikirema, nta kundi kugira njye ndamanza nigire ikirema pe. Ahubwo hari igikire gituye aha hirya kihemukiye vuba ntikinze, reka ndebe. Ngiye kukibarira gisohotse, ndagisaba, ndabizi kiba neza kiramba. Mwaramutse bose. Mwaramutse neza. Wamfunguriye se? Ko nta kintu mfite mu nzu, ako nkuraho ku mafaranga wenda nawe wagenda ujya kure. Urabukoze bose. Ako kabazo k'amatsiko ntarayagura. Kera turacika amaboko wari umeze gute? Kera se? Kera ntaracika amaboko nari meze uko. Uri serious? Eh. Man, bisi no.